guhera muri segonderi amanywa nijoro ndongorera umugore akwiso akomama turabasoje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose reka tubashimire mwese mwakoze subscribe ndetse n'abatarayikora uyu niwe mwanya mwiza kugira ngo muyikore hanyuma rero ni Ange nk'ibisanzwe garutse tukaba tugiye kubana uyu munsi rero mushobora kwibaza ati ko nzanye abasore babiri byagenze gute mugiye kumenya byinshi kuri bo tugiye kuganira ariko ikibazo ndatangira nkivuga abasore mureba baramamagaye umwe muri we yaramamagaye ambwira ko mugenzi we bari inshuti by the way bari inshuti umwe amamagara ambwira ko mugenzi we yateye inda umukobwa nyuma bakaza kuyigereka ku rundi sinzi niba ari byo ariko bose ahangaha nabahunguruje kugira ngo baze kutubwira niba ibyo koko bavuga ari byo reka ntangirire uri imbere yanjye cyangwa se iruhande rwanjye agiye gutangira yibwira abakunzi ba Yawe TV kugira ngo dutangire neza batusobanurire neza namwe icyo mukora ni gutanga comment mukamenya mukumva uruhande nyine ko bimeze nawe uraza kuza kumva ubogamiye cyangwa se aho uza kumva watanga igitekerezo cyawe uraza kuza kuvuga ibyo ubitekereza hanyuma rero reka ntangire muha microphone atwibwira turagusoje twakwikirije amakuru cyane meto sawa Ange bimeze neza ya biragenda nta kibazo uretse ko muri ino minsi bitoroshye nyine byoroshye hanyuma turi kumwe n'undi witwa Fisto reka nawe tumuhe ikaze murakoze cyane ariko ndumva muziranye banza ari we waguhamagaye reka tubone dutangire mbanze ngusuhuze ubundi ibyo nabyo uraza kubimbaza ari ikibazo nta kibazo hanyuma rero mugiye gutangira mwibwira abakunzi ba Yawe TV kugira ngo dutangire twumve ikibazo aho kiri kugira ngo n'abandi bazabagira inama waguhamagaye niba ufite ikibazo yakubwira nitwa Boaze na Metode yose ni ayanjye ariko uno muhungu mureba ngaho witwa Fisto okay guhera muri segonderi andongorera umugore ngaho akomana nkurongora umugore se waramfashe wanamuhamagaye ukamubwira ibyo bintu byose mbere yuko muri tuvugisha ukuri urumva ko ibyo bintu abivuze yabitekerejeho umva mwana none se nabitekerezaho ntago mureke mbabwire mureke dukuri ikiganiro neza n'abandi bazabagira inama babone ukuntu bagira byatangiye ryari byatangiye se mwari inshuti cyangwa byagenze gute reka twumve ku ruhare rwawe ku ruhare rwe nawe turumva ku ruhare rwawe twagiye meto byagenze gute byari ku ishuri byagenze gute mwari inshuti niko numvise Ange nyine ku ishuri twari inshuti n'abantu babyumva nkuko nyine mu buzima busanzwe bwo ku ishuri nyine waba uri inshuti n'umuntu mugendana muganira nyine biraho bisanzwe yari inshuti yanjye magara mu bantu bose ikintu cya gusa wacecetse man vipi reka tubanze twumve Fisto reka tubanze twumve uko bigaragara warakajwe nuko wateye inda man reka tubanze twumve uko nabisobanura ntayo ikintu cyaje kuza kumbaza nubwo ari inshuti yanjye magara naje gushiduka yateye shere wanjye inda arangije ayingerekaho ngo ni yanjye urumva ibyo bintu ari byo hanyuma se Fisto ibyo avuga nibyo cyangwa ari kubeshya nawe ibyo avuga ntago abihagazeho arakubajije ngo urumva ibyo bintu ari byo nta byahagazeho reka mbanze nkubaze sibyo Debora n'umugore wawe si umugore wawe Debora n'umugore wanjye none ibintu birivuga wowe umva mwana narabimenye byose narabimenye guhera muri segonderi amanywa nijoro ndongorera umugore narabimenye byose kandi ibyo bintu reka nkubwire nta nubwo bizanakugwa n'amahoro buretse uzabibona wasanga utaruza gukora akazi neza ariko umugore n'uwawe mwana hanyuma rero banze unyuma ngo sinari nzi kujya gute noneho niwe wakamukoreraga neza bo reka musaza reka twirengagize ibintu byose sibyo kambanze nkubaze ikize Debora swemera ko uriya mwana twite ari uwawe Fisto ntago ari uwanjye umujinya wagize ukajya guhamagara Ange wenda akajya no kuduhuriza hano niyo mpamvu namuhamagaye kujyana n'abantu bari kureba Yawe TV bazadukirana narabimenye byose ko inda ari iyawe inda si yanjye bro umwana n'uwawe kandi dore wakuze man noneho rero okay gukura bivuga kugera kwa inda oya gukura bivuga kugera kwa inda genereta abana beza ntabwo natereta kari akagore kawe umwana n'uwawe umugore wanjye wantuza umugore wanjye ngo nakagore ntubibona mureke ngewe nse nk'ubikemura ngenda namwubaha mwana ngenda namwubaha hanyuma rero mwatubwiye ko mwari inshuti Metode uravuga ko umugore yamuteye inda utayemera none se wihagarara ni ikihe kimenyetso kikwereka ko umugore yamuteye inda Ange nyine urumva twari tukiri ku ishuri umukobwa twarakundanaga nyine birango tutakundana birenze noneho uyu nguyu yari afite agatsiko kiwe
kubera afite agatsiko kwiwe baza kuza kungerekaho uwo mwana yuko ari njye wamuteye wabimenye ute nabimenye nte ni mama wabimbwiye nawe ubwe ntazi kwibara kuri uyu mugabo ngo mama we niwe wabimubwiye mama arakurongorera oya ntabwo byari byo mvuze umva ukuntu bya Fisto butuje mbana mvuga iki nawe ndaza kuza n'abantu babyumva baraza kuza kutugira oya mama yarabikubwiye mwana uretse nyine ndavuga ukuntu yabimbwiye ntabwo numva ibintu bya mama nuko yanyeretse n'ibimenyetso ninde abikubwiye ni we nyine wabimbwiye ni mama wawe ariko yanyeretse n'ibimenyetso reka tubanze twumve nawe turaza kuza kuvuga oya mwana ko reka avuge sibyo ariko avuga ibintu byumvikana none se ndi kuvuga ibitumvikana niba se wumva ibintu bya mama mwana tuza Fisto reka ubanze unyumve abanze avuge atange facts nawe turaza kuza wirakazwa ubundi ushumuje Angelika ibintu mbivuge narakaye kujyana abantu babibone ko byambabaje nyuma y'ibyo ngibyo kubera nyine iwacu njye nyine turabakire no mu buzima bwo kwishuri nyine nabagaho mbaye igikire Fisto ikintu kimbabaza kunana inshuti yanjye magara nta munsi namujyanaga muri kantine none ibyo ndabizi sibyo none se niba ubizi gute wagiye warenze ukajya kunkorera amabara nkari nawe araza kuza kudusobanurira Fisto araza kutubwira ahantu mwamenye n'umukobwa kugira ngo nake oya Fisto buretse gato araza kubiza kubivuga n'ubundi nawe buretse gatoya anje birangiye mwana nubwo twanarwana birangiye Fisto birangiye urumva kunana inshuti yanjye magara ariko ngo hari abandi bana b'inshuti ze ngo niratagahora noneho biza kurangira bakoze agatsiko k'abantu nka 5 harimo abakobwa 2 na Fisto n'undi witwa Pilote n'abandi n'undi ntibuka bakora agatsiko ngo bashaka kuzagira gute ngo kuzashyira hasi umuryango w'iwacu kubera yuko byagenze gute kubera yuko ngo nabiratagaho tukirimo kwiga ibyo ngibyo birarangira ubwo Debora nyine naramukundaga ariko bitari ibintu birenze tu noneho nyine kubera yuko yari umukobwa mwiza ku ishuri nyine nza kuza kumusaba ko turyamana kubimusaba bihuza nuko aba batipe mana yanjye Fisto buretse bampangiye umupango noneho turagenda sibyo turabikora Debora wumve kuntu abakobwa ari akwanje abakobwa muri babi yanze ko dukoresha n'agakingirizo oya wibita babi none se we niwe wagufasha gushyira Fisto waretse nkabanza nkavuga kuza kwisobanura mani warabyikoreye nanabyamani bucece none se we ntago mwaryamanye njyewe se ntago naryamanye mfite n'amafoto nze kuza kuyerekana ndayafite urumva noneho anje birangiye buretse se birangiye urumva ngamana nawe hashize igihe nk'ukwezi kumwe ahita azambwira ngo namuteye inda urumva iwacu ndi ikinege mama wanjye nta wundi mwana afite yari afite inzu nini umugore ndamufata ndamujyana mu rugo mugejeje mu rugo mama nyine nk'umubyeyi urumva yagize amakeka kanyine gutuye umwana wanjye nzaniye umukobwa izi ngeso ntago nari nzi muziho nyine mama bazi ko ndi umwana mwiza kandi kwishura mba mbana no muri ghetto n'iki kiginga nanamwishyurira inzu iwabo bari abatindi oya mani tuza umva iwabo bari abatindi nkishyura inzu njyenyine ibyo twabaga ujye unkoresha ikiganiro kizima sibyo Fisto wamba bari ugacicika nkabanza nkavuga ikibazo cyane sibyo ntihongere kuntuka nyine ntago nangera mani urumva banje noneho iwabo bari abatindi noneho bari abatindi nkazajya nishyura inzu njyenyine nkahaha muri weekend njye urabizi abantu niba baba muri ghetto urabizi ubuzima bwa secondaire ariko Fisto arangije ibintu yankore nibyo byambabaje kuba yarakoze icyo kintu akatinyuka no kugikora kandi azi ubucuti bwanjye nawe hanyuma ndashaka umuntu ashobora kutayibaza akavuga ati se wamenye gute kugira ngo umenye ko uwo mukobwa iyo ndatari yawe kandi mwararyamanye urumva nyine ndaza kuza ku mikoro adoye mikoro turaza kuza kumuha mikoro aza kutubwira ese bimeze bite ibyo bari kumuvuga urumva nyine nabivuze nyine ko ari mama wabimbwiye mama Fisto uraseka mwana nawe ubwe ntagamya nese mama nyine ceceka ndaza kubivuga mama urumva yabaga ari kumwe n'umugore urumva umugore wanjye nyine umugore wanjye nako Debora ntabwo kiri umugore wanjye kuko inda si yanjye Debora yabaga ari mu rugo akazajya ahamagara Fisto turi ku ishuri nanjye hari ahantu Fisto yajyaga agasohokana n'urwikekwe turi muri ghetto akajya kwitaba inyuma y'urugo agasohoka n'urwikekwe nagenana namubona akikanga nizere ko ari bw'ikinyumva mani ariko sanje reka nkubaze basi nawe noneho ubu niwe ugiye kugira uranje sindasoza buretse mbanze tsoza Fisto tuza uraza kwisobanura noneho mama akazajya yumva Debora arimo kuvugana na Fisto inshuro nyinshi mama akabimbwira nkabihakana kubera yuko Debora nari maze kumukunda kubera urumva umuntu wari untwitiye nari maze kumukunda noneho mama biza kurangira mama agashaka kwirukana Debora nkabyaga kwirukana Debora nkabyanga rimwe Fisto aza mu rugo yenda arwana na mama ndabyibonera nyine ibyo byose kumbi Debora uko nubashye mama simba narakadunde hari buretse Fisto kumbi Debora buretse ariko Debora yarandogaga
buri gitondo iyo nanywaga icyayi yashyiragamo utuntu dutuma nibagirwa ibintu byahise umva abakobwa muri babi uretse mbanze nsoze none ibyo ngibyo birarangira nyuma finally mama rero noneho aza kuza kumwifatira amufata arimo kujya gute arimo kundoga amufasha ari kundoga urumva mu rugo habaga undi mukobwa witwa Karabo nayo wari waraje kuri misiyo y'aba bantu aho uziko mama yaba yaragowe nawe waje kuri misiyo y'aba bantu urumva kuri mama yaragowe noneho haragenda hinjiramo n'undi muntu witwa Kanyesuku we sinzi n'ahantu yaturutse ndamuzira kubi none ibyo ngibyo birangiye Kanyesuku nawe yinjemo ubwo nyuma y'ibyo ngibyo mama afashe Debora amushyira hariya nanjye mpari nyine amutera ubwoba ashaka kumukubita aramubwira ngo aramubwira ngo ikintu nshaka kumva ni kimwe kugira ngo narakugire n'impuhwe inda ni iya Fisto ni iya Bowaze Debora buri cyakora abona mama yarakaye aramwica nareba nabi ahita avuga ko inda ari iya Fisto aza no kubaza umukobwa wundi witwa Karabo buretse mbanze nsoze amubwira yuko inda ari iyande ari iya Fisto ntakubeshye Debora nari natangiye kumukunda mama yahise amwirukana mu rugo ni nacyo kintu cyanzanye ahangana ashaka yuko umugore wanjye wakwitonze reka mbanze nsoze buretse nyine urakuvuga ukuri noneho Debora mama ahita yirukana Debora birambabaza byatari nyuma yaho nza no kujya kumushaka byambayeho ndaza kubivuga hanyuma rero umvise ukuntu nawe yatangiye story avuga ati twari inshuti na Fisto bimeze gutya umukobwa uko biri kose ntago ntanduri uvugira hanze ubusa uko biri kose n'umusaza arasara akagwa ku ijambo uraza kuza kutubwira uwo mukobwa mwari muziranye bigenda gutya na gutya please be honest wenda turi gushaka kubahuza cyangwa se kugira ngo n'abantu baza kuza gutanga comment baraza kuza kuvuga uko babibonye please ugerageze uvuge ukuntu story igiye ku murongo nta nuza n'umujinya ntago biza kuza kugaragara we vuga story ukuntu byagenze kugira ngo ahubwo nuko uyu mujama mbona ari we wabigize inama twagiye yatangiye avuga ko yari inshuti yanjye mwana n'ubura cyari inshuti yanjye ahubwo sinzi impamvu Fisto ngiye utaza kuza gutuma tuganira imbere hano yizi kamera mureke mugerageze ngo n'ubu ngenda cyari inshuti yiwe yaratumye mama yirukana umugore wanjye nakundaga ngo nuko indari okay nta kibazo reka meto wirakara reka twumve uko abivugaho mwana waretse tukubahana mani waretse tukubahana umva mwibwire rata ubwo ngubwo uyu mutipe yatangiye niwe uri kubwira se bwira abantu bari niwe uri kumbaza ariko nyine usubiza ureba bariye kuko niwe uri kubwira meto reka nkuko nawe yakuretse akavuga reka nawe njye ntiyamvugiragamo ntacyo navuga uyu mutipe kananye mbishyire mu mpita kera yari inshuti yanjye uyu mutipe mwana dusangira akabisi n'agahiye aho mu mageto yabivuze twabaga mu mvumo nigeze kumva avuga ngo nkatoroka ngo nkasohoka ngo nkajya kuvugana na Debora hari ukuntu ushobora kwikaraga uba ufite abana benshi wikaraga si ibintu bishoboka ukaba ufite nk'utuzigo dutatu ari njye se nawe ninde wateye indamani kugira ngo tubwo nanjye nawe ndagushatse ngo wikaraga ubukobwa bwinshi ngatubwire babyumve twikaraga niki hari igihe uba ukundana uba ufite umusheri sibyo nicyo nshatse kuvuga uyu mujama yari afite sheri we nanjye wenda nari mfite uwanjye nasohoka ndi kuvugana nawe kuri telefone ubwo ndakeka aricyo kintu yashakaga kuvuga ko ari sheri we ngiye kuvugisha ariko si igihamya uba ufite ni ikihe mani tuvuga ko nateretaga sheri wawe namuteretaga se yarakuburanye iki amafoto yafite cyane amafoto mwifotozanyije ndayafite urumva arangije reka tugere ku ntego vuba vuba arangije avuga ko ngo mama we icyo kintu wacyumvishe neza ngo yakanze umukobwa ngo aramuhabura ngo umukobwa abona nabihakana nyine ari bumwice baramuhatirije kugira ngo abyemere nyine none se ubu yagiye iwanyu agukurikiyeho iki ubusore se ububoga amafaranga se yaye mwana mwese uko muba muri nkatwe sibyo dega amafaranga ntabwo ari ikintu wakemerana mwana urumva ndabizi ko uyu munsi nshobora kuba nyafite ejo akagenda ariko nyine turayafite ubu ngubu icyo yaje akurikiye se hanyuma se navuze ngo hatirijwe nicyo cyonyine gihari umukobwa yarahatirijwe inda ni y'uyu mujama ariko yarahatirijwe ko Karabo nawe yabyemeje yuko inda ari yawe bya Karabo ntabyo nzi Karabo sinze Karabo se sari iwabo ntabyo uzi nyine ubwo mbwira Karabo sari iwanyu ari mu rugo nyine ibyo ni wowe nawe mubiziranyeho
harya cyagiye uza kureba ya telefone yawe oya buretse harya cyagiye uza kureba ya telefone yawe karabo niho hamusanze se akwagira reka kujijisha ntago ari wanyu nari utabara iki se ako mani niyo neza uburi kunyitura ariko ubundi utabara mu rugo twari twigeze tugutabaza se ntago ari bari bavunaguye mani ntago ari rwe mari yavunaguye mani nkaza nese kuba rwe mari yamvunaguye byarakurebaga se sawa nta kibazo bro hanyuma rero Fisto na Methode mureke tuganire twumve neza ikibazo ukuntu kimeze umaze Fisto wowe uremeza neza ko utigeze uryamana n'umukobwa cyangwa wenda nuko waryamanye ariko inda ntabwo uyemera ntabwo naryamanye nawe nari mfite sheri wanjye uwo ngo ari kuvuga ngo ni karabo nubwo twaje gutandukana ariko nari mfite sheri wanjye nawe afite sheri we muri make yawazengurukaga karabo ntabwo guca inyuma ntibikigezweho muri make waramuzenguruka uko numvisha uvuga yuko wari ufite ngo abakobwa benshi wikaraga muri make yawazengurukaga karabo wamucaga inyuma mbese tubaye honest rero tubaye honest mureke njye n'ubundi mbaretse nkabareka mukavugana byarangira munarwanya njye nigeze kuganira buri wese buriya nabahamagaye buri wese narigeze kuganira na buri umwe wese nganira na Fisto yambwiye ko hari umukobwa bigeze kuryamana Fisto uramwibuka cyangwa ntabwo umwibuka byemerese wenda bisaba kuba byarabaye ariko inda atari yawe ahubwo turaza kwibaza ngo niba Fisto atemera umwana inda na Methode akaba atemera inda ni yandi ntabwo twaryamanye nari mfite sheri wanjye niko nakubwiye Fisto haretse tukaba honest koko ntabwo yigeze Debora vugisha ukuri ntabwo ryamana nawe ngiye mutereta mushake mwe mutaratereta ntabwo wenda bishaka biba byarabaye ntabwo rero ngiye ryamana nabo tudakundana nese ubwo ahubwo urakundana bro njyewe se ngo umva ariko ngo ntabwo ndyamana nabo tudakundana bivuze ngo uba ufite benshi ubwo sura ahubwo ugufite urukundo wowe urarufite se njye ndarufite kuko nakundaga Debora wenyine wanamuteye inda urarufite bro shayo uzi ko urufite mani hasi mani wakwemeye ukuri Fisto oya abantu bose barimo kubireba Fisto ntabwo ugeze uryamana na Debora abantu uri kuvuga nibo bagutereye inda mani we witereye inda ntabwo nigeze ngenge nyine wowe witereye inda mani umugore umujyana iwanyu sibyo ni ibintu byose sheri ishushu gusa mani n'urukundo rwanyu nari ndushyigikiye tu niyo mpamvu nyine wagiye kuryamana nawe niyo mpamvu wamunyoherereje ngo turyamane nyine ubundi tutarushyigikiye ninde wundi warushyigikira ko wamaze kuryamana nawe ugahita umwohereza nanjye ngo turyamane ariko ubundi uri kunshinja ko naryamanye nawe uhereye ku kimana nabura Fisto amafoto nyerekane umva se ibyo bintu utakongera no kubivuga Fisto amafoto nyerekane hano imbere ya kamera yerekane bayabone Fisto wakwemeye icyaha ariko se yerekane njye ntabwo naryamanye nawe mani anje ntubireba n'ubu ngubu ntabwo ari ikiganiro nimba atari ibi ngibi watuzaniye gusa oya ni ibi ngibi kugira ngo mubashe kuba njye nta mubu ngubu ntawe mfite umwana uri hagati yanyu bivugwa ko mwatenda umukobwa umwe kandi atwite umwana umwe ntabwo mbizi nanjye ndagira ngo mumbwire wenda mwaryamanye mu bihe bigiye bitandukanye ariko uko biri kose arimo se ntabwo naryamanye nawe kuko sinanakundanaga nawe sheri we n'uyu ni nawe mugabo we twese twari tubizi mu kigo mwana ahubwo ibintu ari kwirengagiza banza arabuze imfashanyo yo gufasha umwana reka mubwire impamvu atarimo kubyemera umwana wo mu biryo watwiye n'ubundi already umupango wabo uracyakomeje nubwo Debora namwirukanye nubwo mama yirukanye Debora mu rugo n'ubundi uracyashaka kutwiba uracyashaka kwiba umuryango wacu wasanga ariyo mpamvu n'ubu atarimo kubyemera Fisto wabyanga wabyemera ubu narakumenye nta hantu uzigera unshikira narakumenye amanywa nijoro ndongorera umugore mwana imitekerereze yo ku ishuri iciriritse n'ubuzi ko ari igifite mwana burya bro asundi wajyure umenye wewe uko high school yarangiye man high school se yarangiranye wayirangiranye ahubwo ufite umwana n'umugore none se nangwe nanjye bro ubu ngubu ngiye nigenderanye nta mwana nta bintera stress ariko ejo bundi uraje usa n'uruhara man ubwo za bakobwa babandi wateye amada abo bose wirirwaga wikaraga abaye tugenda urebe mu rugo mu cyaro wacu nta mwana mfite urumva ariko wowe cyangwa ufite umushinga wo gutera abakobwa babandi ndamana umushinga niwo ufite umugore utunganye na nyina aha ngiye na nyina ubundi hara ni mama wagutungiye umugore urumva wowe nta kintu bura niyo wiyemera none se niba mama umutunze se uwanjye cyangwa no none se urararana cyangwa urarana na mama wawe ako anje reka ngiye nkubwiza ukuri Fisto ndamukubitira aha ngaha oya nta bintu byo kurwana biriyo Fisto ndamukubitira aha ngaha nareba wowe anje urasoza ikiganiro n'udashaka ko ndwana n'umuhungu Fisto
ntago mama ntago ntago ndusha kurya umwana mwiza urumva ntago ndusha kwambara urukweto rwiza urumva wenda sibyo iwanyu mufite amafaranga utazi kujera umusa sibyo we yakire ushaka umugore utungane na mama wawe urumva nurangiza urarane na mama wawe ugumye kuba umwana urumva ubundi wiyakire ureka abana twebwe tuzi ukuntu dutegura isi tugumye tuyirye ufite ubushyuhe wa muhungu ndabibona ubushyuhe aho bugejeje waburirimbye bamugejeje hese byo rekana nawe mwana utera amada ntumenye no ariko si ubundi Fiston reka nkubaze ngewe mba warumbwire kandi umbwize ukuri noneho Fiston na kamera zavuyeho si twahoze turi inshuti nta kamera zikiriho ntabwo bari kutureba twahoze turi inshuti yego Fiston ngamba warumbwire kubera iki warongoye umugore wanjye kamera zavuyeho ntabwo bari kutureba kubera iki warongoye umugore wanjye ubizi ko namukunda warangiza ukamubwira ngo aze nanjye turyamane Fiston mbwiza ukuri kamera zavuyeho ntabwo bari kutureba mbwiza ukuri rega mani wowe nahoze nkubwira no kuva kera uri idage mani umwana hari icyo yabuze mani Fiston yabuze iki yabuze umujama w'ibogari nkanjye mani reka nkubwire ibyo bikote wambaye ibikote Fiston reka nkubwize ukuri ngewe niba urabyemeye ko wandongoreye umugore ariko reka nkubwire ikintu kimwe nubwo mama yamwirukanye mu rugo na none ndacyari kumushaka kandi umunsi nzamubona none nzamusubiza mu rugo cyangwa mama nanabyanga dufite amazu menshi mama nanabyanga azampa inzu yanjye nawe tugende tujye kwibanira hanyuma rero umwana azaba uwande aho ngaho niho nshaka kumenya umwana nakura uzamenya niba mwese mwana aryamanye mwese ngiye ikibazo nicyo umuntu wese ashobora kuhita yibaza niba mwana aryamanye mwese ninde wamenya tuzamenya se w'umwana ninde muzafata umwanzuro mujye kwa muganga mujye gupimisha kuko mwese mwabyaranye cyangwa bizagenda anje nubwo umwana najya gupimisha nkasanga atari n'uwanjye ubwo Fiston nimba mubabaza azajye gupimisha niba ashaka umwana we hako ngeri nemera gutunga umugore nzamutungana n'umwana azabyara ntitaye ngo n'uwanjye cyangwa se ntabwo yantungira umwana n'uwanjye ntabwo ari wazatunga none se kuba utarimo kumwemera kuvutarimo kumwemera gute bro bizagenda gute nzatunga umwana umugore azamara kubyara ahita umugore wanjye azabyara utwara umwana utsigira umugore kujyana nanjye ambyarira uwanjye ubitekerezaho iki ntabwo nabyemera wenda tuzajya no kuri RIB ntabwo nabyemera niba okay noneho umugore wawe mufata umujyana n'uwawe none se ni nsubiza icyo mandi ubijyana uwanjye none se nyine ngatuza none se kuba atari uwanjye gute noneho wamujyanye n'umugore utari wawe we Debora n'umugore wawe se ahubwo we banza utanatera inda umwana wari umaranye kiragiye kingana kuriya akuzi yuko uretse yuko mwamushutse uko ari nabwo bwa mbere twari turyamanye nyine bivuze ko utazi kwirwanaho Fiston nge anje wasoje iki kiganiro hanyuma rero mureke dusoze ikiganiro Fiston ikimana nkubwire mani nkubwire asa mani ndekura mani umva Fiston meto Fiston mureke mbabwire impamvu nabazanye ubizi yuko utambyimba nkubwire mwana nta kubyimba calm down please nubwo bihari n'ibyo mu rugo ntabwo ari iby'iwanyu nyine n'iby'iwanyu n'ibya mama we si ibyawe mani genda mani umva se kamaze nawe kakazi umubamo kakandi winjiramo wunamye gutya nawe n'iwanyu ntabwo ari akiwanyu okay calm down mwese Fiston I'm sorry ntabwo nigeze nkubwira ko tugiye kubana na Methode ariko byari ngombwa yuko ikibazo cyanyu yakivuga mwari inshuti mwahoze muri inshuti ntekereza ko ibintu byo kuvuga ngo iki mugomba ku ntago umwana uko biri kose muzanafatanye mu murere ntago ari uyu ntagatera ntabwo azavukira iwanjye ariko ubwo ngubwo ubwo ugenda ufata umugore wawe mama yaramwirukanye n'ubundi sinzi n'ahantu ari ugenda umufate mubane n'umugore muzagumane ngo sheri shushu mapucu nibyo uzi ntabwo uzi gutera niba mbizi wowe none uzi gutera maze kuzitera bangahe umugore wawe wenyine ese ubwo urabizi kuzitera nangize ngo maze kuzitera nk'abagore nk'ijana ubwo ni iki ko ngewe ntayiteye se kuko nzi ko wari ufite umugore nkamukubyariza ibintu biri hano ni hatari reka nkubwire Fiston baduhetere uri tayari baduhetere nabemerera ntabwo ntekereza kugira ute kurwana ubu ngubu njye niyo mpamvu namwubashye mwana oya nta bintu byo kurwana mureke dusoze ikiganiro
mureke tuzoze ikiganiro ngira ngo murabona ko ari ibintu byatari kunga bano basore ariko buriya ngenda arukuntu nza kuza kubikaruma comment zanyu ni ingenzi muze kuza kumva uko muraza kuza kubabwira uko wenda bashobora kwitwara cyangwa se muraza kuza kureba nawe uravuga uko wabibonye muri comment zanyu hanyuma rero kanongere mamagare Fisto please ikarume uze dusoze nyine kugira ngo n'abantu bazamakinga comment bazagira aho bahera kugira ngo barebe ubwo rero method please calm down ikibazo ni icyanyu niyo mpamvu nanabazanye hanga kugira ngo abantu bazabahe comment babagira inama reka micro method ubundi mugerageze bro ni ibintu biri easy. Okay, nje ku ruhande rwanjye Fisto n'umundi nyine umugore nubwo ari uwawe nyine nubwo nako umugore narongo yari uwawe ubu n'uwawe kuko nyine ni wamutenda bro wenyine abarimo kureba iki kiganiro baraza kuza kutugira inama y'ikintu twakora gusa ngiye kugira ngo umwana muguhe waramurongoye nanjye naramurongoye tuzagenda tugiye gupimisha turebe DNA iwo zihura ni uzamutwara icyo kintu turacyumvikana Fisto twabikorera rimwe ariko noneho tuzareba igihe azabyarira okay tuzabara itariki urayibuka ndayibuka man nanjye ndayibuka ni nawe mwanzuro dufashe tukazareba ise w'umwana. Yes. Yeah, guys, banyarwandakazi turabashimiye mwe mwakurikiye iki kiganiro. Ino ni filime twari turimo kubabwira. Yitwa Umukazana w'ibanga, ngiye nyikinamo nitwa Boaze, uyu nguyu yakinamo nitwa Fisto. Mwasimbukira kuri YouTube channel Asaf Cinema cyangwa mugasacinga Umukazana w'ibanga mukareba ino filime ni filime nziza iryoshye. Harimo story y'aba type babiri baba bari inshuti bikomeye cyane mu buzima bwo ku ishuri bikarangira mu buzima bwo hanze noneho bahiganya yingwe. So musimukire YouTube Asaf Cinema mukore subscribe munarebe ino filime turabakunda big up. Tutarasoza hariho n'izindi kuri Asaf Cinema iyo ni company mwoka byaramwe mugende murebe filime bita Umurinzi Umukazana w'ibanga mukore subscribe murebe ibintu bigiye kuba uzi season 2 y'Umukazana w'ibanga turi kubategurira season 2 ya filime Umukazana w'ibanga as soon as possible irabageraho vuba bidatinze. Keep in touch turabakunda cyane.